Ibiri mu ishyaka MDR, ati ibyo bintu byari bikwiye guhagarika igihugu. Guverinoma irebera Abanyarwanda bose, ntirebera ishyaka iri n'iri. Hari aho rero wibeshya cyane, umunyamakuru wa Kangura, uti Twagiramungu yasanze utagomba kwicara muri chômage. Ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite diplôme ya licence chimiste. Jyewe ntabwo nigiye kuba minisitire, ndafite diplôme yanjye, aho nzayijyana hose nzakora. Twagiramungu ntabwo yigeze ababazwa n'uko ntari minisitire. Ngira ngo nari ndiho ntaraba we, ntabwo naburaraga, sinapfuye kuko ntari minisitire. Uwanyaka diplôme yanjye akayica niwe waba mpemukiye, ariko nasubiraho nize nkazana indi, niyo nzashakisha akazi yonyine. Mfite ubushobozi ngenderaho, numva mfite ingufu zihagije zo gukora imirimo uwo ari we wese yanshinga igihe nyishoboye.